yabana ntago biga narabuze uburyo gukurahira amashuri urumva no kubatangoza mu mwaka uza mugana narabuze uburyo bwo kubarihira amashuri bari ngaho ntago biga nge mbona ko ntabwo ushobora kuzuba kubigisha barabigisha mugabo amaniforome n'amafaranga uturato ajyana ku ishuri idukayi ngo n'agashakoshi atwara umutwa dukayi kandi ajya gushika ugasanga utunyungo bitanu ngo bikaramye atakaye mba njye mbibona ukuntu abagira nayo nkabona rero rero kubatanguza mwana nta buryo afise ndamureka ndavuga ati jenta umwana nzi ajyana ku ishuri ningira imana agakura aza yakwiga igikemenesiye cyangwa se igiki njye nakura nzamusigara ko nta bushobozi narose bwo kumwigisha amashuri kugira mbona ko ni vo ndi ko sinabishobora kubatunga rero njye kukwiga akazi ko kumesura kumesura nk'umuntu ahamagara nkagenda ndodora mbaza akazi ko kumesura hamwe bakampa nka mesa aho ntazihari naho njye nankatanira umushusho gusa nabuze akazi ko kumesura umushusho ucuruza cyane nshyira mu ishashi nkaza nkashyira mu isafuriya nkaba ushusha kandi nkaba hamwe bakarya nkaba ngeze ngo dufise umubone dufise umubone dufise umubone dufise umubone hamwe nkatombora nkasanga nk'umumaboja nkamugana ikibazo mfite akavuga ati hari igihe hamwe cyo cy'umuciri cyangwa cyo cy'ibiharage cyangwa akavuga ati akabwira umukozi ati nkwizo njye ziri mu isafuriya zigiye nkanga kuzijya kuko mba mfite abana nkaca nzishyira mu ishashi hamwe nkazibazanira hariho mbura araho ndonka kandi kenshi hari igihe nk'uwo ari igihe nk'umwe nipfa ngo turumva ntitureha ajya tubona nkasanga ati abana babo nabakugaburiye cyangwa yabona tumaze nk'iminsi itatu tudateka nkabona twica aho ngaho mu nzu nkabona hari umwana njya tibashyi cyangwa n'ubundi yaba nyimbere wapfutse umutima wacu tugomba kamukuma n'ingafuro jyeba aba bana ukuntu nababyaye mu kazi kuri maraya kuko sinakubwira ngo wababyaye ni ukuntu urumva barambwira ati twe twajyamanye twahejeje naguha amafaranga n'umubwira gute ko ufite inda kanaguha aya mahera urimenya nangire kuba nagimenye n'abagabo benshi ku munsi sinakumenya ati twahuye n'uyu uwantirinda n'uyu havuga ati none inda ko yimaze kwinjira sindi wikuremo hamuvuriye hamanyirere umwana akure kuva muri ubwo buzima inda igifite nk'amezi abiri atatu mbandanya asanga ni ukunyine mpaka umwana avuke ubwo buryo nababyaye murumva sinayakura umwaka niketse ko twagiyamo naguze nte wanteye inda ngwinde ngo twaruta ukura udakura ntumbaze kuko twaraguze naguhaye amahera twarahejeje ibindi rero wimenye avuga ati mushike hanyuma urupangu abandikire amezi mu mwishi twandikire ku gipapuro